yanjye iminsi nk'2 cyangwa 3, ntabwo mwansiga wana munsi tugusiga ibiki. Sasa ngamije matwara ngo yaba gypsy, ba gypsy ngo turi ngo bande ba gypsy bavuye wowe wa mbere tuno baratubatera mu ijosi kandi ngo bagiye gukira. Tumeze neza abantu. Elijah, Eliya we, Eliya uyu yaguye hasi. Clarence, ni Clarence aha dore ngo aragwa hasi. Clarence wari ugiye gukira, menya bari babetinze ibijyanye n'iyo njya no muri bet mukabetinga ku mbwa. Abantu narumiwe. Usanga abantu ngo bahagaze ku mbwa, bari imbwa ukiyishyira ugahita ubona igiye ku ruhande irahagaze. Avayo uyu nguyu ari hano, areba papa inosho, inosho ufite umuhumetso hano kubita inosho aha ngaha arabyumva. Ndapfuye tu, ndapfuye. Ageze hano ikigare kibiranura, igare ribiranura, igare hasi. Ayiwe, ndapfuye, turapfuye rwose. Umukobwa arabasiga, umwambure sha, bamwambura.